byose byanditse kugenda neza. Ahubwo mbere y'uko dutangira intego yacu rusange munyemerere mbanze babwira abashyitsi turi kumwe baje kwifatanya natwe. Ahangaha hamaze kugera umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Gasabo yaho twamusaba kubasuhuza. Umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Gasabo kugira ngo adufashe muri byinshi mu rwego nka sendika tuza kubasobanurira wenda cyangwa se benshi muzi mu muntu dukenera kandi tuzajya tunakenera mu mirimo yacu ya buri munsi. Hanyuma turi kumwe na Kotraf Rwanda ni impuza amasendika ihuje sendika zigeze kuri zirindwi. Rwanda Media Union ni umunyamuryango w'iyo mpuza amasendika yitwa Kotraf Rwanda. Turi kumwe na Gasore Serafe akaba ari sekretere jenerali wungirije wa Kotraf Rwanda. Turi kumwe n'abantu baturutse muri Union Européenne. Nawe ni abafatanyabikorwa bacu tunabashimira cyane ko yigomwe umwanya tukaza tukaba turi kumwe. Hanyuma turi kumwe n'abandi bashyitsi bandi turi kumwe mu bamaze kugera hano kuko hari abo tugitegereje harimo n'undi muri Kotraf Rwanda ariko utazwarizwa muri sendika yitwa Snik Leonari nawe yabasuhuza. Iyo ni sendika ihuza abakadire mu bigo bya leta cyangwa se no mu bigo by'abikorera kugira ngo abarimo bamaze kugera. Ariko hari abandi bitegereje barimo umunyamabanga nshingwabikorwa w'inama mu itangazamakuru media kanso nawe yatubwiye ko usibye kwabugizi bimutumuye bituma ajya mu zindi nshingano zihutirwa ariko atwemereye ko nawe tuza kubana ahangaha. Hari n'abandi bashyitsi rero baza guturuka mu masendika aho bari batwemereye ko baza kuza kubana natwe. Mu by'ukuri rero ubusanzwe isendika ni uburyo bw'ibanze buhuriza abakozi hamwe kugira ngo barengere inyungu zabo z'akazi ndetse banarengere uburyo hanyuma ukaba umwanya gisa kugira ngo uze kuzanira nawe uyu munsi abana banyeshuri ahangaha benshi abenshi mbazi basuzanye bagira ibyishimo. Uyu munsi rero nk'uko agizi baragiye ariyo yatangije inama kugira ngo urebe aho ugeze bize ko ibyagezweho ndetse no kubabwira ingamba zose zo mu gihe kiri imbere. Iyo babwira nk'uko umuyobozi amaze kubivuga umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Gasabo ariko mbere y'uko agenda mu karere ka Gasabo yabaga mu Nyarugenge aba rero ari umwanya ugeze anishimishije wo kuba duhuye n'abanyamakuru. Abanyamakuru nzi ko bitanga imigati urumuri rwa rubanda kenshi na kenshi iyo dukora radiyo tujya gutega iyo ni mu mvungu mvungu urabona duhitwa turagenda cyane akazi kacu. Ariko abajije bambwiye yuko sendika yanyu ari nshyashya nakabona umwaka wo kuvuga ngo sendika nabo ni nshyashya abanyamakuru kuko ni sendika irimo abantu bahuje umwuga kandi bajijutse kurusha radiyo. Ariko ntabwo baciye intege kuko uracyafite igihe cyo kugira ngo umukore cyangwa umukobwa ufite ubushake kuko iyo turebye urwego rw'itangazamakuru mu Rwanda usanga urwego rw'umurimo usanga rero abantu nanone agifite agifatiye ibigendo zari ibibazo byinshi ndavuga nk'amaradiyo yarasubiye yarakora asubiye umunyamakuru ni umuntu wa mbere none ikindi ni ugufasha gukora afasha abandi bakaba bafasha kuganira cyangwa se akabanza kuba afasha abandi
Uri ngiye gukora witwa abavolontari. Aba rero mvuga ngo uyu ni umwanya wo kugira ngo noneho namwe bya byiza bimbwanye bakoze namwe kugira ngo kugira abandi byiza ariko kugira abandi nanone batumbwe ari uteza gutegereza abakabwibanza kuko ibihe bihe rwanyi kenshi iyo tugiye mu itangazamakuru ryacu umunyamakuru
n'imibereho n'inyungu n'ubukungu bw'abanyamakuru byagezeho. Ibindi turabizi, tuzi ko ibihugu bizoroshye cyane kuganira abanyamakuru hatema neza, ariko abenshi usanga badafite amakuru. Biri mu nyungu zacu kubishyiraho by'abanyamakuru kugira ngo habe hari isengeri ikomeye iharanira iyo nyungu. Rero turabashimira kuri tine yawe n'abandi bayobozi n'abanyamuryango bahari muri kubera igikorwa kandi bifuje inama nziza. Umugezi umwe nawe yitwakiriye ku by'umurimo. Kujya muri moto tuziko niho gahigeze iyo igikoresho kugira ngo umukozi kujya muri serikali yacu ikomere kugira ngo bise aheje kuko dukora kitwa bimwe bise ko mujya mujya kwiregera iyo gukorera kishyushye ndabashije ubufatanye kujya mu mukozi arahomba muduteyemo inkunga bigatuma aba umunakazi wacu. Ahangaha rero nahisemo kugira ngo dukore presentation ntoya, short presentation ariko by'umurimo ntabwo nabyumva byose, ariko nibura mugende mugireho ajya kugira ngo nibura umenye uburenganzira bwawe, kuko hari bagenzi banyu mbona nagiye nakira mbere y'ubazaga akaza yitwaje umusirikariste cyangwa se agatwaza kwitwaza avoka, kandi akaba yabonye ari nawe ubyivugira uriya harimo abaza n'umusirikariste de travail akaba atanga amafaranga uhavuka amafaranga kandi akaba ari amafaranga wifashisha mu buryo ubyare ari kugeza umurimo ari kugira abafashe umukozi n'umukoresha, ariko cyane cyane kamwongereho tureba ahantu hari imparagiye aho usanga hari imparagiye kikesha keshe ari kumukozi usanga ibigo byinshi biza bifite abanyamategeko bihagarariye. Next hano turavuga ko ibikwiye n'itegeko imyaka fatizo yo gutangira akazi muzi ko umuntu wese utemeye gukora akazi bijyana n'imyaka y'ubukure, uburyo amasezerano y'akazi akorwa, ihinduka ry'imiterere y'ikigo, hari ikigo gihindura izina gusa umukozi arahungabanye, kwimura amasezerano y'akazi, kwimura umukozi mu mwanya w'umurimo, isubikwa ry'amasezerano y'akazi, n'uburenganzira bwo gusubira mu kazi nyuma yo gusezera ku kazi kubera impamvu z'ubukungu cyangwa za tekinike. Ikiburi mbese nacyo dusigaye duhura nacyo cyane, kuko ushaka kumenya abakozi wese yifashishije iriya mpamvu. Ayo iracyakeneye ko kuzamusubiza impanuka cyangwa indwara zikomoka ku kazi, siba ni umukozi arwariye mu kazi gusesa amasezerano y'umurimo no gusesera umukozi amafaranga y'igihe cy'integuza, gusesa amasezerano y'akazi kubera ikosa rikomeye, iseswa ry'amasezerano y'umurimo y'igihe kitazwi, iseswa ry'amasezerano y'umurimo y'igihe kizwi n'indi shyirwa ntoza turuka kuri ya seswa inyesha zishingiye ku gusezererwa kubera impamvu z'ubukungu, ikoranabuhanga n'impamvu z'uburwayi. Muzi ko mbere mu itegeko rya 2009 umukozi usezerewe yahabwa imperekeza, ubu ni iminsi ntabwo yahabwa imperekeza. Umukozi uwo ari we wese uhabwa imperekeza n'usezerewe kubera impamvu z'ubukungu iza tekinike ikigo cya infrastructure yacyo cyangwa uburwayi sickness abaye nta mperekeza cyangwa uburenganzira bwo gukoresha ibirano bimwemezeho inshingano zo gukoresha inshingano z'umukozi, umukozi gutanga umusaruro cyangwa gukora ugakoresha inshingano wahawe n'umukoresha wawe hanyuma ukwezi kwa cumi ugahembwa. Ibihano byo mu rwego rw'akazi, gukemura impaka z'umurimo, inzego z'imirimo, ibihano n'ibyaha komeza angana inasaba zinoze. Iri tegeko rigenga imikorere y'umurimo ishingiye ku masezerano hagati umukozi n'umukoresha ku nzego z'abikorera mbere na mbere, inzego z'abikorera cyangwa umukozi ukora mu bigo bya leta ariko akorera ku masezerano, abakoresha n'abitoza umurimo, abakoresha n'abitegereza umwuga, uwikorera ku birebana n'ubuzima n'umutekano mu kazi, umukozi wo mirimo itanditse ariya ni ukuvuga ngo icyo barebaho ni umushahara, kuba ari sendika smig nanoza n'ubwiteganyirize. Hanyuma mbere y'uko wenda tugenda gukoresha igihe cyacu neza uza kugira akabazo runaka zo kukandika aho kugira ngo tuze kugira hari igihe mbere yo kugira
imyaka afatize gutangira akazi iteko rishyashya ryerekeje ko n'umwaka wa 2015 ahanga ashobora kujya mu kazi ari kuyimenyereza urabona ko muri iminsi abana bacu barimo kwiga bakageza bakiri batoya niko bagashobora kugera n'umwaka afite mu wa kane agatangira kujya ajya gukora muzo itanashize aho ibiti bitewe n'ibyo arimo kwiga hari n'amashuri leta yashyizeho amashuri y'imyuga muri iriya myaka batangira gukora muzo kwimenyereza bakiri batoya usanga mu wa kane mu wa kangahe umwana wayimenyereza akazi ubu ni bako imyaka ifatizeho gukora akazi ari 16 ariko kujya ngo akazi katavunanye umurimo woroheje ni umurimo udashobora kubangamira ubuzima imikurire imyigire by'umwana cyangwa ibindi biri mu nyungu z'imibereho ye icyo bita umurimo woroheje hanyuma gukora amasezerano y'umurimo amasezerano y'akazi akorwa ashingiye ku bwumvikane bw'umukoresha n'umukozi kiriya iyo kitarimo hanyuma bajya batubaza kiriya kibazo kuko ngo uri kujya ngo ngendaho dusine amasezerano ni uko ngendaho tuba tubihindura inyungu hari igihe umukoresha aguha amasezerano utanayemera uri utayemera ahabwo ushyira umukono icyo bita amasezerano icyo bita consentement mutuel ugomba kuba ufitemo ubwemera ataguhatira guhatira bitwa amasezerano kuko ntabwo ari consentement mutuel amasezerano y'akazi ashobora kuba ay'igihe kizwi cyangwa ay'igihe kitazwi ay'igihe kizwi ni nayo bita fixed term contract cyangwa se permanent contract ni nayo ay'igihe kitazwi amasezerano y'akazi ashobora kuba yanditse cyangwa atanditse hano wenda ushobora kubaza uti kubera iki amasezerano aba atanditse iyo umubyeyi amasezerano y'ameza uyashyira hanze nabwo magana atanu automatically aba habaye amasezerano ayo nta hantu twayahungira twabyemeranya ko yaterura amasezerano aba yabaye kuko hajemo ubwa bushake bwawe niba uteruye kujyana hanze habaye ubwa bushake bwawe uranishyura ayo niyo atanditse amasezerano y'umurimo atanditse ntashobora kurenza iminsi 90 ikurikiranye niko bimeze iwanyu bamwe kujya mu bwiza kuri njya mbona kuba ikintu cyatumeje ntabwo ni pati simbo gusoma bisa ndabwira abantu sosiyete kandi niko bimeze abenshi n'amasezerano mfite yanditse ni mu mutwe no kuba hemba ni mu ntoki amasezerano y'akazi hagati y'umukozi umwe n'abakoresha bayobozi umwe aremewe igihe cyose atagize abangamiye ayandi mu gitondo ushobora kwigisha kuri kaminuza nimugoroba kujya mu kinyamakuru mbere ntabwo wabyemera hanyuma ihinduka ry'imiterere y'ikigo iyo habaye ihinduka ry'imiterere y'ikigo mu rwego rw'amategeko amasezerano y'umurimo atararangira agumana agaciro kayo barakwimukanye hagati y'umukoresha mushya n'abakozi bari basanzwe bakora icyo kigo kiba kigumyemo kitaba aho yari kubaho ikigo kikagurishwa asaba abakozi bari barize mu gihirane kandi bajya batigeze bahindura sitakica cyangwa se batahinduye ariko iyo bahindura abakozi bakavuga bati hano hakoramo ufite urwego wenda rwa aje hari udukeneye umuntu nawe nawe ingirira icyo gihe bihindutse basanga ntabwo uri qualified icyo gihe umaze gukira ingingo cumi na gatandatu ivuga kwimura amasezerano y'akazi amasezerano y'akazi ntashobora kwimurwa ava ku mukoresha umwe ajya ku wundi umukozi atabyemeye kuko kubyazamo cya kintu cyitwa umukozi kumuha agaciro no kumuha umwanya wo kugira ngo icyo yemera ushobora kugikora ukagenda mu kigo runaka mbe nta mpamvu ashobora gukora nacyo cyangwa se udashobora gukora n'ubundi buyobozi bwacyo icyo gihe ntabwo uzatanga umusaruro hanyuma ingingo cumi na karindwi ivuga ko kwimura umukozi ku mwanya w'umurimo iki nacyo kirakoreshwa cyane ukavuga uti muri iyi minsi wari inzego zanyu zikazibuka wari umunyamakuru none ngiye kugira akawutanti nabwo hagomba kuba hamwe icyakintu cyitwa ubushake umukozi agomba gukora akazi ku mwanya yasabye kandi yari afite amasezerano y'umunyamakuru umukozi yashingiye ku nyungu z'ikigo ashobora kwimura umukozi ku wundi mwanya utandukanye n'uwo yasabye uri ku rwego rumwe nawo atabangamiye umushahara we n'ibindi.
ibindi agenderwa atabangamiye umushahara we n'ibindi bindi agenderwa umukoresha ntabwo gushyira umukozi ku rundi rwego atabyemeye iyo bishobora kumushyira ku rwego ruri hasi yuko yarasanzweho no kumugabaniza umushahara ubundi bivuga yuko umukoresha ni we nabangwa akaba yagenderiye ikigo kugira ngo gikore neza nta n'ubundi yakabara kwigura bitewe n'uko aguhibye yakabaye kwibura kugira ngo ikigo gikore neza kurushaho nubwo tuzi ko muri kamere y'umuntu hari igihe babikora ugasanga umuntu wakwibwira ko kugira ngo umwanya runaka harimo kukunaniza ariko icyo kwibwira ni iki ntakwiye kugabanyiza umushahara wawe nibwo ko uva ku mwanya runaka ujya ku wundi ufite bisa nkaho bingana muri rwa rwego kugira ngo ikigo gikore neza kurushaho next ingingo ya 18 ivuga ku isubikwa ry'amasezerano y'akazi isubikwa ry'amasezerano y'akazi ribaho mu gihe amasezerano adasheshwe ariko abayagiranye bagahagarika zimwe cyangwa zose mu nshingano bari bafitanye zimwe mu mpamvu isubikwa ry'amasezerano iyo habayeho guhagarika imirimo cyangwa gufunga ikigo hakurikijwe amategeko icyo gihe amasezerano aba asubitswe umukozi yahawe igihano cyo ku rwego rw'akazi cyangwa kitarenze iminsi umunani ibyo amasezerano nayo aba ari suspendi ngirana kandi nimba turebe ikigo cy'akazi kirimo kubera impamvu z'ubukungu ni ikesi nayo igibaho kigahagarika abakozi mu gihe runaka ariko iyo imbere z'iminsi 90 uhita umenya yuko amasezerano yawe uravuga ngo agaramikwe icyo gihe ujya muri ekisi kugira ngo wake igihe cy'amategeko ubona ko ikigo kidafite imbaraga zo kongera gukomeza gukora ibi byose iyo uramutse uhagaze uba ufite uburenganzira bwo kwaka imberekeza kuko iba yabayeho niyo navuze haruguru ntabwo ntangira igihe cy'imberekeza isabirwa umukozi ahagaze kubera impamvu kubera kumukoraho iperereza mu rwego rw'akazi iyi ni ingingo nshya ije mu itegeko na bango rya 2018 mbere ntabwo yahozeho hari abakozi bakora nk'abantu runaka ku buryo akora ikosa runaka bakeneye iperereza basanzwe yaba iminsi 8 yonyine idahagije ariko hariya bongeraho yuko nyuma y'iminsi 30 iperereza iyo nta kintu basanze abakozi kimufata wa mushahara we uko kwezi wo muhima yaba ari icyo wamusanganye icyo gihe bamukiza inzego z'ubutabera icyo gihe nta mushahara muhima indi mpamvu ndakumirwa yatuma imirimo ihafite impamvu zayo uburenganzira bwo gusubizwa mu kazi nyuma yo gusezererwa kubera impamvu z'ubukungu hano bavuga yuko iyo umukozi asezeye kubera impamvu z'ubukungu aba afite uburenganzira mbere ya 6 iyo habaye muri cya kigo yavuyemo iyo habaye icyo gituma ka kazi kongera kugaruka icyo gihe yinjira mu kazi asohoka mu kazi adakoze ikindi kizamini afite uburenganzira bwo gusubiza mu kazi adakoze ipiganwa iyo yuje ibisabwa ku mwanya umukoresha akeneye umukozi mbere y'amezi 6 next igihe bacu bikeneye kwa kumanuka cyangwa indwara zikomoka mu kazi urabizi ko akazi dukora ari igikaza n'uburwayi bitewe ko twicara kugira ngo uko mwinjiye natangire sendika bazajya babigisha n'ibijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi ubuzima n'umutekano mu kazi ugasanga akazi kose dukora buri kazi kose dukora usanga afite za risike izo bita risike porofesiyoneri abanyamakuru mwirwa muhagaze azakora guhagarara kubera ko irwanya uburwayi abandi mwirwa mwicaye nyabwo cyane cyane ngo abandika ugasanga ntabwo ufite za hari izo bita sheze ekonomike yanjye ni gufata mu mugongo aho ugasanga ijya kwicaraho n'ubundi abakoresha bacu iyo baguha intebe byose ntabwo babizi waba uri intebe akurikije iyo ihendutse iyo uzica bakarwara ntabizi ni umwanya wo kugira ngo rero tubafashe ni umwanya wo kugira ngo dufashe n'ibikoresho bituma umuntu atanga umusaruro nabyo bigerwaho
hari n'ameza usanga bicaye basanga mu gihugu cyane kuri computer uri bonda cyagero kugwara mu kuti kumugongo bari kuti kumugongo mujye mu bazara bakoze bakora muri za banki hariya kuri za gishe hafi bose bafite ikibazo cy'ingongo ni kesho ni kandi ni indwara ngo zifate mu kazi cyane navuga ngo itegeko ry'umuntu bajya biteganyije ariyo mpamvu kesha mu kamwe bakoresha ngo nibishye ngo kwezi kesosiyali niyo kintu cyonyine cyabashoboka bahinga kuri abo bayobora umukozi iyo umurwayi umukozi agize ikibazo runaka ukaba utagize wishyura wishyura ijana ku ijana y'ibyo arasibye akajya akaba yishyura ujye umufasha kubwira abakoresha mubwire abakozi nabo bace uburenganzira bwabo kugira ngo ejo nujya niyo mpamvu ujya niyo mubuga uzaba ufite ikintu cyakurengera mu gihe kizaza umukozi wagize impanuka cyangwa imbaraga mu kazi atarateganyijwe icyo navugaga ibyo kesosiyali akaba yitangiye umukozi ari umwishyura ijana ku ijana next gusesa amasezerano y'umurimo no gusezerera umukozi iyo amasezerano y'akazi asheshwe umukoresha cyangwa umukozi atanga integuza ingana na integuza nayo mu rwanda bose bafite integuza y'igihe cumi n'itanu hari umukora mu gihe cumi n'itanu hari usezerera umukozi cumi n'itanu sizana umukora integuza y'iminsi cumi n'itanu itangwa hakurikije uko umukozi akoze munsi y'umwaka ikaba mirongo itatu umwaka ijana hejuru niyo yaba icumi ari isi mirongo itatu ikindi nanone itegeko rishyashya cyazanye utirukanye umukozi ari gusa mu isi nkora ati uburyo bwo kumenya gusa hari umukozi uhangana bose ni abakozi bose ni abakozi bagomba kuba baje bakageza kuko igihe bari mu kwezi nziza kandi yituma abantu bagira bati baryoshye umurimo yoshye umurimo bitewe n'uko amenye kandi benshi aha ngaha muri kigali no kudabaza utagira umunyamakuru ujya kuba ufite ikibazo cy'umukuru cyawe niko bimeze intego zitangwa mu nyandiko kuhagaragazwa impamvu gusesa amasezerano hari n'aho bajya muri misasi y'intego z'amafaranga ako ni ko bumvikanye ubundi akaguha itayimu kugira ngo ugende urangize ibyo wakora urangiza muri ya minsi kuko mu gitondo umuntu utumwe ahubwo ni igihe amafaranga aruha ku rundi ruhande nabwo ni uburwayi hano haba hari n'imiti myinshi iyo uguhaye iminsi mirongo itatu ufata tayimu kugira ngo ubanze wiyakire kino kiri cy'isayikorogikari nyuze kubanza kwiyakira kuko muri uyu mugito rutitse akazi karahagaze hari n'umwuka wahita ubona guhagarara ariko iyo ubwira ati guhaye integuza uba ushakisha n'akandi ukaba uniyakira umukoresha ntiyemerewe gusesa amasezerano igihe umukozi ari mu kigo cy'amasezerano y'umurimo cyangwa umukozi mu kigo afite uburenganzira hari igihe agera kikamutaye imirimo uri muri konji muri konti agahita agusezerera icyo gihe ubu nawe posite aba yayishe cyangwa se uri mu gihano suspension cya kindi kiminsi itarenze umunani nawe akagera cyangwa akaguheramo akagusezerera mbere yuko yamwishyura nyine ubu posite aba yayishe mu gihe cy'integuza yatanzwe n'umukoresha umukozi wifuza gushaka akandi kazi yemerewe gusiba akazi rimwe mu cyumweru ku munsi wumvikanye n'umukoresha we kugira ngo ajye guhinga kandi next amafaranga y'igihe cy'integuza sezwa ryose ry'amasezerano y'umurimo nta nteguza cyangwa igihe cy'integuza kitubahirijwe cyose bituma uyasheshe aho undi iminsi iteganywa na ry'itegeko kimwe n'ababwiraga udatazi integuza ube uri umukozi uriya hari ikintu kijya kibaho henshi akenshi abakozi iyo muvuye mu kazi mugenda mu gatazi ijya munsi kandi iri tegeko ry'umurimo riba rireba umukozi kimwe umukoresha kimwe ku buryo bungana ikintu kiba kiriho ni iki abakozi bacu bazi ko batari
y'ubukoresha bishatse ushobora kwibukira ahandi agafatanya n'umugezi w'umurimo bagasaba ko ahandi bagiye bahita bagusezera hamwe n'ibyo tugatanze ibyo gusa mwibaze umuco n'umutungo mu gitondo no gusa yigendeye nta ripoti nta kintu na kimwe utakimwiza gihe ni ukuvuga ngo mubyaza bakunze uzaza gutangira kuri uwo mutungo azaba adafite ikintu na kimwe aheraho hari n'abajya baza nabucyo atangira atanga akora handova watanga n'ikirego ntitucyakire tuba tuvuga ngo twishyira umwanya w'umukoresha wakaba utanga integuzo ukavuga uti mu gihe runaka sinzi icyo ugira umukozi wawe ukabimwandikira nahoze mbivuga cyane mvuga ngo ni wowe w'umukuru niwe wawe abantu ba mbere ba muri iringaniti niyo mvuga nimuze ko kubishyiraho onurayini yacu kubishyira mu mirongo eyawe nta muntu uhereje abanyarwanda kubera iki kandi ibyo turi mu cyumba cyacu ntabwo ngeze mu bishya kuri media uva muri radiyo ukajya kuri radiyo nta kintu kimutanze ntabwo tisi nta kintu kimubonye mu gihe urugero runaka umukoresha uti ejo nzaba nagiye ukigendera igitondo kuri radiyo ni kuki wari kuri radiyo imwe runaka ugiye kuri indi radiyo imwe runaka bikamenyekana ko wagiye bitewe n'uko umuntu wo mu gitondo urimo kuvuga wabaza ahandi bati shwi ni kuri radiyo iwacu ute wagenda nahoze ntangira gutangira ikiganiro kiganiro navuga ngo ni muri urumuri niyo rumuri nawe ukwiye kudufashiza kugira ngo na izi mbese cyangwa se amategeko yubahirizwe nujya kuva muri radiyo runaka cyangwa se mu kinyamakuru runaka wandikire uwo mukoresha nta kintu kiba gikomeye niba umaze umwaka urenga muri minsi mirongo itatu utinda abangiye buriya rimwe na rimwe hari igihe mufata urwego runaka mukaruhinga nk'urwego rufite imbaraga kandi ufite imbaraga noneho bikavuga ngo niko twamenyereye kuko twamenyereye nzamba ahangaha nyirigire hariya ntacyo ntazi nta nicyo mbajijwe noneho n'umukoresha wawe akabazo yuko ariko bimeze muri media nta tegeko rikurikizwa icyo gihe uzi ikintu bibyara wa mukoze arahabona urabona muri media nta mategeko ahabwa icyo yavuga kuko niba agenda mu gitondo akabibona nanjye mu gitondo azajya acisheho nawe yicecekeye akubwira nta niba aroba mu magambo atigendere icyo gihe ni byo ngombwa dukwiye gushyiramo imbaraga tukubahiriza amategeko kandi natwe tukirinda gusa gusesa amasezerano y'akazi kubera ikosa rikomeye umukoresha asesa amasezerano y'umurimo adatanzwe integuza mu gihe umukozi akoze ikosa rikomeye bimenyeshwa amasaha mirongo itatu n'umunani uhereye imizi y'ikosa rikomeye bigaragara aha ntabwo bagomba kubakubita ijoro cyangwa kandi amasaha mirongo itatu n'umunani bazaba bahereye kenshi na kenshi hari igihe wabonye ikosa aba atari gufata icyemezo bigasaba ko abaza kumenyesha urwego runaka afata ibyemezo icyo nacyo ni ikintu abantu bakunda guteza impaka nyinshi hanyuma igihumbi makumyabiri na kane n'umunani iva ku isosiyete y'amasezerano y'umurimo igihe kitazwi n'igihe kizwi amasezerano y'umurimo igihe kizwi kitazwi ashobora guseswa n'umwe yagiranye bitewe n'impamvu zifite ishingiro amasezerano y'umurimo igihe kizwi arangira iyo cyane cyane iteganyijwe cyarangiye kenshi na kenshi usanga n'amasezerano atagiranye integuza integuza ishobora kubamo igihe cyo waba yishyushye mbere y'uko cya gihe kigera cyangwa imbere yacyo ntibushobore kumenya gusa ariko ubundi ya tariki azarangiraho ngo yizi ntabwo aba akunda kuguteguza keretse iyo waba ukeneye kuguta besiti purakitisi ukaba wamenya ko wakunda gukora uti tuzabimenyereza cyangwa se ntabwo tuzabimenyereza ubundi wareba ibyo cyakuba cyakabaye cyiza ariko iyo bitabaye nta kibazo kindi kinyurwa ngo kibaho naho amasezerano y'igihe kitazwi yo yagiye kujya kurangiza akamenya gusa muri rwa rwego rwo kugira ngo umuntu yitegure hanyuma ashake n'akandi kazi gusa
usese amasezerano y'akazi ko impamvu z'ubukungu cyangwa ikoranabuhanga ari hatabu nabwira ba yuko ikigo gishobora ngo cyahoma cyangwa kitunguka kikagabanya abakozi icyo gihe kibone ariko kigatanga n'imperekeza ye kandi imperekeza ariko imperekeza muri bukena n'ubwo mbere hari abavuga ko imperekeza ihabwa umukozi ukoze amezi 12 ntawahagarika niyo waba imperekeza ko hari n'igihe uza koze atatu kuba atari waba imperekeza icyo gihe azaba ari imperekeza kandi iyi kesi ya imenyesha umugenzi w'umurimo mu nyandiko nabwo hari igihe umukoresha nawe ayigira cyangwa akayishyiraho iyo atamenyesha umugenzi w'umurimo icyo gihe wa mukoresha afite umukozi afite uburenganzira bwo kujya mu kazi asaba uburenganzira bwe bitewe n'uko hari positive yarapfuye ni ukuvuga ngo yarabyihereranye avuga ko ikibazo cy'ubukungu igitondo aragusohora hanyuma hari ingingo zigera kuri eshatu kugira ngo usezere abakozi kubera impamvu z'ubukungu n'ikoranabuhanga ibihembo abisanga abakozi bakora akazi kamwe bari ku rwego rw'ubuyobozi bw'imirimo mbere na mbere bareba ubushobozi bw'umurimo performance iyi ngiyi ya mbere ndetse kuko barasigaye bara mu bigo byinshi muri iyi minsi ntabwo kigeze ntabwo twari n'uzajya abashe n'iyi nzu y'abakozi ubundi iyo ari bigo niyo mbaga kigo abakozi babyo performance niza ku mwanya wa mbere kuko niyo yakabaye irembo y'abakozi kuko umukozi runaka arashoboye cyangwa atashoboye amashuri mu bizi amashuri ari dusanga bayambaye uburambe muri iki kigo kuvuga ngo umukozi uje mu kigo vuba asohoka mbere y'iyo kimaze n'iminsi hanyuma n'umubare w'abantu umuntu afite mu nzu atunze abeshejeho ziriya ni uko n'isinga yagira ngo enye ziriya ni uko ari inzu zirebwa n'igabanya umukozi wazica wakwica bimwe ukaba wambaye uburenganzira wawe undi wa karinganije ubu nawe asabye uburenganzira ku byerekeye indishyi zigira zose mwese murazizi bavuga ko indishyi y'umukozi iruka mu binyuranyije n'amategeko aba ari hagati y'imishahara itatu n'itandatu bitewe n'imyaka amaze mu kigo kuko aba ari imyaka hafi y'imyaka icumi mu kigo bashobora kwaka imishahara icyenda hano bakiyongeraho n'abahagarariye intumwa z'abakozi cyangwa se sendika mu kigo nabo bahabwa imishahara icyenda iyo basanze ko yirukanwe arenganyijwe basaba imishahara icyenda ariko iyo bavuze aha ngaha izi ndishyi zimeze gutya imishahara itatu n'itandatu twebwe iyo baje hariho umugenzi w'umurimo buriya twebwe turahuza ari njye ashobora kuvuga ko ati ndakwishyura imishahara ibiri nayemeranye ukayifata nayemeranye kuko hari igihe amategeko aba ariho ariko akaba ari nkambi gayigensi cyangwa se cyangwa gari defu uburyo buryo ariko bitabuza ko uburenganzira bw'umuntu ari bwo buza bwa mbere icyo gihe ushobora gufata make cyangwa se ugasaba itari yakwemereye next imberekeza zo mbanza yari azivuzeho kugira icyo asigaye zihabwa umuntu kubera impamvu eshatu zonyine biriya byose ntibivuzeho impamvu z'ubukungu tekinike n'uburwayi hanyuma rero zikagenda zibarwa bikurikije next uko bayibara byo kugira ngo biri mu itegeko kera hagati y'imyaka y'imyaka itanu yari umushahara umwe usigaye isigaye ibiri bagiye bongeraho umushahara umwe muri kugira kugeza uburenganzira bwo gukoresha ibindi ntabwo tubitindaho n'inshingano zo gukoresha turazizi kugira ngo bose bagenda bahabwa jobu de desipushoni cyangwa bakoze amahugurwa ibyo byose komeza uburenganzira bw'umukozi
kukorera ahantu ubahirije ibijyanye n'ubuzima n'umutekano mu kazi jean paul azakibaha njya muri sendika yihitiyemo nayigezemo guhabwa amahugurwa nko kuyakora ikibazo z'umukozi nazo ukazikibaza kuko umukozi wese uva mu nshingano next imihano kwihanangirizwa mu magambo kugaba mu nyandiko guhagarika by'agateganyo bitarenze iminsi umunani cyangwa isezerano ibi ngibi nabyo ntabwo ari sitepusi ntabwo ari rusange amasaha y'akazi murayazi niba ukora makeya ibi biruhuko nabyo ntacyo twaba twatindaho ikigo cy'umwaka iminsi cumi n'umunani gukemura impaka z'umurimo mu kigo uzi ko wahabwa umuntu w'abakozi kugira ngo muri sitati tujye kuzitoresha tukomeza tubasuye muri mirongo inani n'umunani gatanu yatoresha intumwa z'abakozi hagamijwe kugira ngo mujye mugira nava mu cyaro cyangwa se urwego rwiza mu bibazo byanyu ubu ntabwo ibibazo byose bishyikirizwa cyangwa se cyangwa deje ahubwo bica kuri ya cyaro yavuze intumwa z'abakozi hanyuma nawe akagira umwanya wo kwicarana n'umukoresha akagira ibibazo by'abakozi bafite aho bikora neza bigera ku gihe umusaruro aho intumwa z'abakozi zikoreshwa nabi nta musaruro ubuyobozi bwo gushinzwe gutegura no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa rya politiki rikomeza reka abandi tugere ku bihano umukoresha ku giti cye ukoresha umwana muri cya gireba iyo nta wese gitindaho iyo bihamijwe yarangije igifungo cy'iraroza kuko nzi neza ko muri media ntabwo ukoresha abana next ugukoresha ku giti cye cyangwa umukozi uteje impanuka kubera uburangare umwete muke cyangwa ugakurikiza amabwiriza abakozi icyaha abihamijwe n'urukiko hanishwa igifungo ku mezi atandatu ariko bikiriza imyaka ibiri n'ihazabu ku bihumbi magana atanu kugera kuri miliyoni ebyiri cyangwa kimwe muri byo impanuka yateje urupfu nayo ni iyo cyangwa miliyoni eshanu kuri kimwe muri iyo bihano iyo uwakoze icyaha mu buryo bw'amaguru ari sosiyete y'ikigo cyangwa umuryango w'amashyirahamwe rya leta cyangwa yigenga aje gusa ihazabu kuri miliyoni enye kugera kuri miliyoni icumi kubangamira imikorere y'umugezi w'umurimo umukoresha ubuze umugezi w'umurimo kwinjira mu kigo ubanza kumuha amakuru utitaba ihamagarwa cyangwa udashyirwa mu bikorwa imyanzuro y'umugezi w'umurimo abakozi ikosa ry'urwego rw'ubutegetsi next ahanishwa zawe ku rwego rw'ubutegetsi amafaranga y'u Rwanda kuva ku bihumbi ijana kugera kuri miliyoni ebyiri hanyuma gufungirwa ikigo by'igihe gito nabyo biterwa na hariya ziriya ntuza ziriya aritike zo muri minisiteri y'ubuzima ziriya ikindi cyo nasoreza bababwira ni uko bari mu gihe cy'imbaza hari minisiteri y'ubuzima zacu nyinshi zitari zasohoka zirimo umushahara fatizo n'abaminisitiri harimo ijyanye n'ibihano by'umugezi w'umurimo harimo ubuzima n'umutekano ku kazi harimo n'igihe cyo gukoresha tukazi izo ngizo navuga ngo izo nacyo zivuga n'amarangamutima nuko zitari zasohoka mu cyo turindiye nuko izijya hanze muzabimenya kuko cyane cyane amakuru yasohotse muri arimo aratugezaho zazimenya ahasigaye dufatanye ndangiza bashimira sinzi niba hari ibibazo cyangwa umwami integuza mufite ariko ntabwo mwabasha kudusobanurira kurushaho integuza itangute itangwa verbalma cyangwa itangwa yanditse kugira ngo icyo kintu tubaje nacyo ku cyumba kuri hariya niba sinya aritike sinyibuke ngo mwageze ku bivuga ko byanditse cyane urimo utegura gahunda y'icyenda ikarita mu buryo bw'iminsi itatu akazi twakora akazi karangiye cyangwa akaguhamagara
akabuyeguza mu gitondo akayigwa amafaranga ariko wandi usanga harimo ikintu kimeze nk'akarengane kuyigwa amafaranga harimo cya kintu cyo kwiruka mu muntu atarimo cya kintu cyo kumuprepara mu itegeko rya 2018 2018 bivuga ko inyeguza itangwa mu muntu ariko bitabujije kuko anegeye aho kintu mutual settlement cyangwa se mutual agreement rero tukumvikana abwo ineguzanye nk'igenda noneho kugira ngo noneho icyo gihe itangwe muri ya nyandiko ushobora kwifashisha iri cash kubera ko hari ubwo bumvikana bwa nyakanye nawe ariko itegeko rya 2018 rwubwira ko ariko kuri kwandikira mongore sikizi na mazana cyane icyo gihe uvuze ngo yaba ari kuri kontra z'amoko yombi ariko igihe kitazwi igihe kizwi ubundi hakaba nta ntego mvuga ariko hari igishoko ushobora guhagarika mu gihe kubera ntego ya periyode irangira rero umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri umwaka umwe warangira wenda rifite amafaranga ntabwo yanyuze na tona zindi nta kintu cyo geza mu ntego ze noneho ngiye sobanura impamvu urwaye ntego ze kandi ya periyode yari itarangira